Kabuga ntabwo yajyaga gukora za komande. Amini ni umukwe we wabikoraga. Niwe wamanagiraga uruganda, niwe wazanaga ibintu byose. Kuki we mutamurega genocide? Kandi hejuru y'ibyo, uyu Mbarushimana yari iseguye generale w'intera hamwe. Ibyo bintu ntabari urugambo kubera ko byabaye presented, evidence yabaye presented muri ICTR. Mbarushimana yari sekretari generale w'intera hamwe, akaba umukwe wa Kagame. Amini wa Kabuga. None wo we yemeye gukorana na Kagame babanye neza. Ngiranga ashobora kuba afite na diplomat na passport ya diplomat. None wo uyu Kabuga yakoze ryari genocide. Kuki uyu mukwe wa Kabuga we mutamurega genocide? Umuntu wari sekretari jenerali w'intera hamwe ntabwo bamureze genocide. Bivuze iki? Bivuze ko intera hamwe ntabwo yari gurupu y'abagizi ba nabi. Yo eba yo sekretari jenerali niwe wa mbere wari gufata responsibility kriminelle y'iyo group. Even to be taken so seriously, mu gihe turi kwanalyzing ibi bintu tugombye kuba sober, tukanalyzing ibi bintu tutitaye biza na maranga mutima mu bantu. Ariko niba koko Kabuga yakoze yasponsorize genocide kandi Mbarushimana ni wakoraga business za Kabuga, ni wazanaga iyo mipanga, mushaka kumbwira ngo niba koko Kabuga yazanaga imipanga yo gutema abantu, Mbarushimana ntabwo yari abize kandi ariwe wari odaringaga. Ariko ari Kigali ari cyari sister w'uyu Mbarushimana ni intore nkuru, ari muri business za FPN barakorana. Abo nibo bagendaga berekaga Kagame aho business z'abahutu zose aho ziri. Ndumva bamwita Prokeria, niwe uhagarariye Rwanda ya mu Bubiligi. Exactly, abo bose Kagame yabakiriye kubera usefulness yabo, bari bazi neza aho abantu babo cyane cyane imitungo y'abahutu yose yagiri, bakabimubwira bakabimuha details zose akayarya. Ubu ni inshuti ze, genda webeshe orege umukwe wa Kabuga genocide osireho webeshe ngo ngenge unakise ku icumu ngo kabiri umukwe wa Kabuga yakoze genocide. Kagame ahita kurya. Kubera iki? Business ze. Abatemeye kujya muri business ze akaba kubitisha genocide. Turanabibona no muri ibi bintu bya FDLR. Kagame akaba abeshya ngo abantu ba FDLR bakoze genocide. Ariko abo yavanye muri FDLR bakamugirira akamaro ni inshuti za Kagame, ntabwo yageze abarega genocide. Barua kabisa. Izina ni hanze no mu Islam yaguye butare captain wa mu Islam yari mu Islam byo kuri pametaga gifaru ne gifaru cyangwa kiboko mu izina rya kazina ka gisirikare yari afite izina ya Islam buke twaganiriye yari captain ngirango yari inde ntabonebuka neza ni
hamaze ati ase ko none uko bimeze nabi abatengeze ngo bazanje bageze hano ngo bakoze ibi nibi akambira ati ya nitwe bo twabariye kopa nitwe twabariye kopa bari abantu nitwe bo twabariye kopa u Hassan yes Hassan Hassan bamushingungu yengira ngo wariye butari yazize sida ariko kiriya giye bicyaga abana b'inyange yari akomeye cyane iwo yarambuye bukeye barayibishe abari abana habi ati nitwe butabariye kopa kuriya kopa no kuvuga ngo nitwe butabarashe none wo bakavuga ngo ninde wa wishe bari abana ngo ni warakabije na ninja bukeye kabiri ninja narakabije baje mu Rwanda nta muntu wabareze buriya bwicyanye nta muntu wabareze genocide Kagame we agahora akubita abantu genocide mu maso nabo bakarangara ngo twashyize ku icumu arabamara ngo twashyize ku icumu ariko wagira kaga yaruza abanyarwanda byabone kubera akarya mu gapfumu ubu mubona ninde wakwebeshya ngo yashyize ku icumu ariko mana yanjye anyhow you're not in discussion here so you know